nushaka unabisubiremo na mbere kuri umwe yaguze Haaland amafaranga make 60 undajya kugura Nunez 85 narahendwa biragenda bite aba bakinnyi equipe as long as yabakoze scouting nini ihagije kabone uvuga uti n'umukinnyi tumaze igihe twigaho uri buze gufasha ariko uyu munsi ntabwo uri bumbwire ngo umuntu nka Yani Diomandi umwana w'iyabija hariya umaze se zimwe muri Leipzig imwe ufite imyaka 19 umbwire ngo ni umukinnyi wa miliyoni 120 no soko ryarahindutse aba bantu rwose Yani Diomandi niyo yamureka akazajya handa agashayininga nta muntu wazabaveba kuko miliyoni 120 ntabwo zigura umukinnyi nk'uyu nguyu. Ngewe icyo nemera ku byo turimo turaganiraho yego n'umukinnyi uhenze pe ubihuje n'imibare n'imyaka ye harimo ikibazo ariko nyine ubwo club yikomitinze kugura umukinnyi nk'uwo nguwo baravuga ngo ikara ryaka riri ku mukinnyi. Ibintu byabaye byinshi kuri ba Pepe Nicolas Pepe twarabibonye muri ba Jadon Sancho cyabaye muri ba Santos twarabibonye muri ba Calvini Diomandi ni umukinnyi rwose ufite impano mu buryo bigaragara ariko Gera ateye impungenge guhita atangaho miliyoni 120 110 kuri sezimwe yonyine ya Leipzig ahubwo se buriya niba atari niya Dortmund uvuga ngo Dortmund ni equipe ihangana na Bayern kayirusha amafaranga ko abeza ba Dortmund irabatwara nta nubwo ari muri sezo idasanzwe nk'ayandi aba Frankfurt bakoze batwara Europa League cyangwa se Leverkusen yatwaye champion umuntu watwaye champion hari ikindi kintu uwo mugo Diomari n'umukinnyi w'ibitego 12 Monami. Isoko ry'iki gihe riragoye cyane amakipe kuba yabasha kurirema mu buryo ahuza ibyo umukinnyi afite mu kibuga n'ibyo bamwitezemo. Gusa nje ndi positive ku kijyanye n'imibare ye nkurikije n'imyaka mbona afite nkasigara nyine mvuga nti room y'isoko riri hari muri iki gihe amakipe arahendwa ariko bikanashyira utubazo twinshi uburyo Liverpool idiringa n'isoko muri ino myaka ifitwe n'umugabo bita Richard Hughes. Icyo nicyo kibazo rero aho urashaka kuimpressinga ndewe kuko birahindura imibereho n'imikorere kama bya Liverpool tuzi twamenye byasabye Jurgen Klopp gufata imyaka 7 ariko ayubakira ikipe idahenze idatwaye byinshi by'amafaranga ariko mu kibuga turayibonera kompeta haba ibyo guhangana Pep Guardiola. Liverpool agize seze ebyiri iri ku minota 90 na ubundi asanzwe atwara iki. Ubuzuri muravuga ngo kuri izo 110 barimo baraca twongereho 40 tudiringe na Bayern doyorize aho niyo wageza muri 200 niyo wazana Kivica muri amafaranga nta muntu wagutera iwe. Ariko Diomandi mukwiye kugira impungenge y'umukino ashobora sindeba azaza amenye ngo azaba mwiza bingana iki birashobora ko yaba mwiza cyane rwose ariko uyu munsi wa none umukinnyi none ugiye no kujya muri ya comparison ya Sara uwo havuye hamaze imyaka 9 ubwabyo ntabwo ari ikintu cyoroshye winjiye kuri miliyoni 35 erega imvano y'ibyo turi kuvuga tuyikomoje mu by'ukuri nashaka umukinnyi usanzwe wa miliyoni 40 50 60 nkagerageza abahari umutoza niko kazike shakisha ibisubizo by'aba bakinnyi batatu utekereza urebe uko bakina ukuremo batatu bashobora kuba bakina nutsinde tubone ngo biranze burundu uwo mwanya w'iburyo birananiranye ubone gusubira ku isoko icyo gihe wenda hazaba havutse n'abandi. Harimo ibintu bibiri dusoza imikorere y'umuntu bita Richard Hughes itandukanye ni Liverpool twamenyereye uko ikora hanyuma kandi kantu anavuze ngo nubwo ndutegeze ubyitaho cyane Yani Diomande kuri miliyoni 120 uyu mutipa bari umuntu muri bari abavandimwe b'abanyamupira akomoka muri biriya bihugu ku myaka 19 ayo mafaranga yayagurwa. Erega nabyo ushatse wanabigura amafaranga yayagurwa yanagurwa yayagurwa n'uwagura ariko nacyo ushatse bakigira impamvu ntabwo ari umukinnyi mu kwezi kwa 12 muri kane nigera azagenda akamara ukwezi kose akamara imikino 8 adahari ibyo nta wabikontoranye niko bimeze nakiraga wakireba
niba ari umukinnyi ugiye kugenda akamara amezi abiri adahari ukwezi n'igice ari muri mikino 8 ya Premier League adahari azasanga igikombe niba gitwarwa cyaratwawe. Nacyo yabimpa ni impamvu yumvikana uretse njye ko atari nayo nikiza imbere. Ikintu kiza imbere kino transfer ya Yani Diomande price tag igiciro cye na impact ari buze kugira no ku myaka ye. Abarimo baravuga n'ibya Elliot Anderson nabyo simbishyigikiye, nabyo ntabwo mbishyigikiye, ntabwo mbona ari umukinnyi nawe ukwiye zira miliyoni. Bishobora kurangira bose bamuguze, yaba Liverpool iguze uyu Diomande, yaba City iguze uriya Elliot Anderson, ariko ntabwo ari abakinnyi baragera kuri ako gaciro k'ayo mafaranga. ubwo reka nkubaza akabazo. Diomande umubonye kuri miliyoni 40 wamushyira muri rwose uguze transfer nziza. Nkubaza akabazo, iyo urebye uburyo Liverpool yitwara ku isoko muri izi sezo ebyiri ibihari n'ibiri mu kibuga, iyi mikorere mishya, uyu muvuno mushya waje utamenyerewe, urabona ari utuma Liverpool yabiganaye mu myaka 5 iri imbere? Ni ikibazo nanye nakisi ikibazo nyine. Ugifiteho igisubizo nibura mu ijambo mu masegonda 30? Reka nkubwize ukuri njyewe rwose mizi miliyoni 110 kuri uyu mukinnyi w'imyaka 19 ugiye gukora move, buriya yanaguhenda atari umukinnyi ugiye kuvuga ngo agiye guhita ajya mu kibuga. Kuri Real Madrid igihendwa, Real Madrid hari ukuntu igura Endrick miliyoni 75, sibyo? Ariko ivuga ngo iguze tara yo kubika nyine, ntabwo ari umukinnyi igiye guhita ishyira mu kibuga. Ibi byaba niko pazi nyine, atari umukinnyi uvuga ngo igiye guhita imushyira mu kibuga, iramutagatinga naze ajyaga tube tumubitse bizakunde cyangwa byange Real Madrid bifite ubushobozi bwo kongera gukoramo amafaranga. Umunsi se yakwipanga kuri Endrick n'indese ntabwo yajya munsi ya 80. Nubwo pazi nagiye kumuryamo 70, 60, 80. Ariko kuzana umukinnyi ari ugiye kuba indorerwamo, ugiye kuyobora kuri iyi myaka 19 wiviriye Abidjan. Ako reka tumuhe icyizere mwana, reka tumuhe icyizere kubera ko aba icyizere nta muntu ukigura gikorera. Naza akaba umukinnyi nyine udasanzwe, nta muntu uzongera kuvuga igiciro yaguzwe. Kumutangaho ayo mafaranga ushobora gusanga abaye Sara wa Chelsea. Uyu rero kuza kumwongera muri aba bandi bihita bizamura igitutu kuri ekipe. Icyo ni icya mbere. Miliyoni 445 450 yatanze umwaka ushize, abakinnyi batatu bahenze bazitanzweho, sezo yose yarangiye bakinanye iminota 88. nta n'umukino urimo, nta n'umukino wuzuye urimo. Florian Wirtz, Alexander Isak, Hugo Ekitike, uko ari batatu bakinanye iminota 88 gusa. Kujya gufata izindi miliyoni 112 ugasubiza ku isoko ry'uwo mukinnyi nka Yani Diomande, utari umukinnyi utaramara kuba umukinnyi wenda nka Varaskelia, utaramara kuba umukinnyi wenda Doué yahageze ubu, Desire Doué, sibyo? Undi ni utaramara kuba umukinnyi nka Julian Alvarez, utaramara kuba umukinnyi ntaraba nka Barikora ko nawe bamushaka. Buriya Barikora nabo ni mu rwego rumwe, ariko byibura Doué abitwaye akina, Varaskelia abitwaye akina. Julian Alvarez nubwo ntabyo atware kare mu kibuga, isi yose irimo iramuririmba, ni umukinnyi ugaragaza uya classe ye turayizi iragaragara. Uyu rero uyu Yani Diomande ashobora kuba rwose yajyamo agatanga umusaruro mwinshi, kuko nyine ni muto, nta mvumira itararenga, aracyari muto. Iyo mibare 10 ibitego 12 ashobora kubizamura bikaba wenda na 20 nevano. Ariko gufata izi miliyoni 110 ukazongera kuri ziriya zindi nazo utarabonera igisubizo, uza ahantu se ngende butandukane nawe Deo. Umwaka ushize abakinnyi bakinnye iminota 88. Let's be optimistic. Reka tureke kumera nka yanjangwe ivuga ngo mbonye ikirahure amata agezemo hagati, ubwo agezemo hagati arimo arashiramo. Kuki sano natagiramo hagati ahubwo abantu barimo kwizuza muri cya kirahure?
nabyo ntekereza ko kuko nta mwaka usa n'undi kandi abakinnyi kuba batarabonetse haje n'ibibazo by'imvune na adaptation itari yoroshye kuko nka Florian Wirtz yaje kuri price tag iri hejuru ariko sezo yagiye ijya kurangira hari n'ibishashi bitoya ubona ko ari umukinnyi nyine uri kugorwa na Premier League pesi yayo uburyo bwo gukina butarisanga no muri equipe itameze neza muri rusange ifite umwaka mubi abakinnyi batera hamwe n'imitoreze. ariko se ko babonye umutoza mushya urumva abakinnyi bakaba bahari regardless imvune wenda ya Ekitike. Ejo bundi ntiyaguze Espanyol uri mu gikombe cy'isi Victor Munoz ntahari ahazaca uyu Kodiga kupo nawe ari mu bashobora none se ko bafite abakinnyi bane imbere yabanje akagerageza none se aho kugira ngo ujye kuzana undi wa miliyoni 110 ziyongera kuri izo zindi utariyandika ku izi buri ushobora kugura umukino buriya nka Real Madrid sinyirenganya ko yaraguze Hazard iryibi buriya nka kwa kuntu ushobora kugura imodoka nziza nshyashya kabisi kayiguha gahita igonga ukaza wagera mu rugo ugiye kuyimenaho amazi kagonga igahita igonga icyo gihe ntabwo yikugurishije wamurenganya. Mfite impungenge zimeze gutya umutoza ko ari mushya nubwo wenda hari abakinnyi n'ubundi nawe ba Victor Munoz kari nk'abo n'ubundi ba Diomandi sibyo Munoz nawe yaza kuba muri Cote d'Ivoire abakina uyu mugabo